Nuzajya ubona umugore wawe afite umukozi uri favorite, umumesera amakariso, basasira icyumba, ujye umurongora. Uri umugabo? Oya sha, urabashutse. Ni ukuri. Oya. Uwo nguwo ni umugore Uwo muzima. mwana ashobora kuba ari kwishakira, kubera yuko akora utwo tuntu se, ari kudukora kubw'amaburakindi. Rero ayo maburakindi ya muhe faveur, we muhe faveur. Oya. We muhe faveur. Ntabwo icyo gihe wakwigisha abagore ko hari ibyo bakwiye kwikorera. Nese barabiyobewe ubu ngubu? Ariko rero reka bajye banabaroga, kibyuke kivuge ngo nta bubobere nkigira. Bari abana baba bafite ishaza, baba baravuye mu cyaro, ubwo buzima bubaye bwo baba bukeneye. Sawa, umugabo wawe boxer ze zimeswa n'umukozi, ariko se? Cyangwa akazimesera zitamejwe n'umukozi, akazimesera. Nagiye nakuze mbona mama ataha bwije, akamesa impu isokoreti z'umugabo we, akazanika, akabyuka mu gitondo akazitera ipasi, agasiga azizinze. Nta muntu nigeze mbona mbwa. Ariko sha, essence nayo yabaye, ese ubundi yaguraga angahe? Umuntu aba akigira ikaba iruriye. Yaguraga 500. Icyo kibazo nicyo nari ngiye kukubaza, none uhise ukibaza. Nari ngiye kukubaza ntiyuriye ivuye kuri angahe? Gusa nyamara Kabona umunsi mwigize abantu ngo essence yuriye. Ari umuntu sha, ni uko nakuvuga wifate posting ibiciro bya essence, wowe bikurebaho iki? Yiyongereye. Ihi, ihi. Oya. Ibyo mba nkubwiye mba mbizi. Yego. Ibintu byo gupostinga essence mwabiretse, hanze tukigumira ku bubanyiro, karibwo bwature. Murajye muri essence mushaka iki? Essence hari iki kurebaho?